cyambere n'ibyishimo icya kabiri nyine nuko yawo mavugura nkuko muyavuga nyine ndi mushya biragaragara yuko iyi mbaga yariraha iravugure kuko nange ndimo kandi nkaba nifuza nyine ko nabantu benshi bahora nyine bagira uruhare muri uku kubaka igihugu imyaka 7 imbere urayibona ute umusanzu wa mukuba ku Rwanda no gukomeza uko twatangiye nyine twegera abanyarwanda dutanga ibyo dushoboye kandi tunakorana nabifuza yuko twatanga umusanzu muhango wagiye neza kandi natwe nuko twamushimiye twamuhaye festation twamwifuriza ishanihire kugira ngo azayobore neza u Rwanda urebye rero namwe yabagarutseho aranabashimira muri rusange mwavuga iki kuri demokarasi y'u Rwanda uyu munsi ni byiza ko yadushimiye kandi twashimira abanyarwanda badushyigikiye bose n'abanyarwanda badutoye turabizeza yuko duhari ntaho tugiye tuzakomeza guharanira demokarasi y'u Rwanda no gukorera abanyarwanda muri byose bishoboka umusanzu wose abanyarwanda bose badukeneraho turahari kuko twiyemeje gukorera abanyarwanda